per me lo cosa ancora come lo ha due mesi e amo qua è bene sai che vieni molto sento non dire per me da sti molto ma ne vieni molto mi sembra yes cosa sai amen amen così corri in la mano we così corri in la mano we così corri in la mano we Yeah.
ngo yarafite abana babiri ngo kandi urugo rwe hari ideni kandi ryari ideni rikomeye ngo umwishyuza araza yaraje kwishyuza haravuga ati ariko ubu ngubu hano muri iyi nzu nta kintu na kimwe natwaramo arebye intebe asanga ni amadebe Amen. Arebye amasafuriya asanga ni inkono z'ibimene za zindi bagura haravuga ati ariko ubu ngubu ikintu natwara hano ni igiki hari ikintu ubu natwara hano ikintu cyangirira umumaro hano ni igiki aritegereza arebye imyenda nubwo uwo mugore ari umuhanuzi yari umukozi w'imana pe yuzubaga umwuka we yarahanuraga yahanura ubwiza bw'imana bukamanuka bya bintu yahanuye bikaba ariko yari afite ikigeragezo cy'ubukene n'ideni bari barafashe kuryishyura byara kandi mwibuka ko umugabo yarifashe kugira kuko yari afite abantu yari yarahishe mu buvumo kugira ngo agaburire abantu ariko ngo umwishyuza sharabita ati ahantu ndebye mbona nta kintu nakubara ndareba ngasanga ntiwayibona nta kintu wabasha guteka arebye matera asanga n'ibirago nta kintu kiriho arebye icyo ndi yorosa asanga n'ibirago nta kintu ahantu nta kintu byari byo byose nakubara ariko mujye mushimira imana yabakuye ahantu kure ntabwo imana yabakuye ahantu kurara ku birago kurara kasi kurara ku biringiti bya rufuku none musigaye murara kuri matera ariko ubu ntitwakomera imana amashyi tugomba gushimira leta y'ubumwe haleluya ntiyadutekerejeho yarangiza igaca nyakatsi yesu ashimwe yaciye nyakatsi ibwira abaturage ngo bambare n'inkweto turazambaye uko twambara iki irenge tena haleluya dushaka abagore gusasa haleluya irabye isanga bararaga ku rutara muraruzi rutara muraruzi ni bande basuruta bazamuye ibiganza byabo tubemera ntabwo nanze ko muzi urutara basanga bararaga ku rutara bagashyiraho amashara barangiza hejuru bagashyiraho ikirabo bakiyorosa ikindi haleluya tugomba no gushima kuko imana yatugiriye neza idutekerezaho iduha umuperezida mwiza utekereza ku baturage akatugirira neza mbese ndabeshya ni ibintu mbesha nibyo icyo mvuga ni ukuri abarategeka bati mujye murara kuri matera abaturage barara kuki kuri matera amena amen haleluya haleluya abayobozi bacu n'abakorerwamo umwuka wera tena haleluya mbabwira nabi si ku mutandikirizo se ari ikibazo rero tena haleluya tena haleluya turashimira imana ko tutakirara ku musambi no ku rutara ahubwo dusigaye turara ku gitanda kirimo matera n'amashuka meza y'imana cyubahiro ni icy'imana ntawe bazagisangira mu isi no mu isi tena amen none rero nawe nugira kwizera ukagira kwizera ko umutima ntibyita kwizera ndashaka ko nkorera igitangaza aka kanya imana yagikora ntusabe ibigira ariko ntusabe imyenda yo kwambara urayibona ntusabe amafaranga urayabona ntusabe icyubahiro irakigu kuko iragitunze mu ijwi ryayo ryera njyewe ntekereje ahantu navukiye numvaga ntakurira indege imana ntakurira indege ntakijyaga nibaza ariko indege iteye ite imeze ite ntusa umwe najyaga ngenda n'imodoka nkajya hakirya no hino barambwiye ngo twakatishije itike y'indege uzagenda iki gihe n'iki amen iyo ngiye kugenda tasiyo simvuga hari nk'aho nakositinze ngo nagiye ku ndege cyangwa ngo mvuge ngo yenda yafotora cyangwa ngo mvuge ngo nagiye mu ndege bivuze na bwo kubera ubu ariko nyine kamera mana zambikira ibanga amen rumva genda mu ndege aribwo bwa mbere mbona ni ibintu byiza ariko nareba no hasi nkabona amazu ni utunyenyeri
kamenya aho nagize gute akomeza gasenya kandi ngiye mu ndege rimwe cyangwa wasigiyemo sitose ngenda mu ndege umuryango warafungutse amen none se aho nararaga ku rutare iyo ngiyo no mu mirago ubwo imana ntiyamibwiye amateka icyo turi gusengera ni igiki ejo bundi imana izakuriza indege ikujyane kuba hanze amen ni ukugira ngo nimba turi gusenga ngo imana idukuraho ubukene imana ikagusubiza nawe uzafashe bagenzi bawe ibyo mvuze murabyumvishe wibuke abo wasize inyuma ni ukuri ko imana hano hagati muri twe hari abantu imana izajyana pe bakagenda bakajya kuba hanze mu mahanga ya kure bakagirira y'umugisha ariko muzajya mwibuka abo mwasize inyuma si byo pasiteri uzatwibuke nugera mu bwami bwawe amen uzatwibuke ngo yezeho ikibazo ntajya kwibuka uzatwibuke ubu nugera no ku kibuga bizaba birangiye uzatwibuke uzatwibuke wibuke itorero tibiyoni ko ryavuze ngo uzatwibuke nugera iyo ugiye tena amen nawe mukobwa mwiza uzatwibuke reka imana irakwibutse kugira kwizera vuga uti ese kugira ngo ibyo bintu bibe bizagenda mu kwezi ni ugukirana ni ukwirinda icyaha n'igisa na cyo ni ukwirinda ubugome n'uburyarya ni ukwirinda ikintu cyose cyatuma izina ry'imana ahubwo imana ikaba muri wowe nawe ugatura muri yo ikagendera muri wowe nawe ukagendera hehe muri yo bizatuma imana ikora igitangaza uyu mugore nawe yari afite ikibazo gikomeye kuko yabonye umwishyuza aje agira ubwo baravuga ati birarangiye utu dusafuriya buriya nitwo bagiye gutwara na kariya kantu na hariya nararaga buriya ibirago byose bagiye kubitwara se ndabigira abana banjye baraho agiye kumva yumva ngo turagutwara abana bawe ni bo turi gutwara ariko hakaba hari umukozi w'imana wubahaga imana akagendana n'imana kandi agakorana n'imana imana ikaba muri we nawe akaba muri iyo yavuga ikintu cyabagaho ariko reka mbabwire kuki muri iki gihe abakozi b'imana ndashaka ko imana ikora igitangaza ikintu imana ikoze kijya gihita gisohoka bimenyekane mu isi rero ko hari imana ese biba byiza ibyo bintu amen niba barakubwiye ngo guhaye umugabo imuguhe ariko ntukajye ubenga ikibazo cyawe urabenga wambwira abumva ko abenga amen buriya nk'umukene ubona niwo bava mu mukire dushaka abafite imodoka nyamara ushobora gushaka uriya ukennye akazabona imodoka amen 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 buri ukennye yashatse peri arayifite nubwo ayifite ntabwo afite icyitwara ariko imana izamuha imodoka atwara si byo mwa bakozi b'imana mwa bakobwa mwe nimwe ndi kubwira si byo ikintu kinaniye iki imana ni igiki ngo ni umukene ni umukene ariko azaba umukire abantu bose baba bakire ariko barabanje gukena abenshi baba bakire barabanje gukena hari n'ababa bakire bagakena barabakire bagasaza bakennye ntukange umuntu ngo ni uko akennye amen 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 iyo tuza kuvuga tuti nzashaka umugabo ufite benzi nshyize niwe nkeneye ntabwo washaka ugomba gushaka wa wundi munganya noneho mukagenda musambukana mukazamurana mukaba abakire kandi uzaba umukire n'ubikora kuko uwo muntu arahari uwo mbwira ariyumva mu mutima we cyangwa ariyizi si ngombwa amagambo menshi unaniwe kuza mu gushyingira hakiri kare harava mu rwanda gusa niba mu rwanda nza gushyingira ubu nzajya mu rugendo nindi uzagushingira cyakora mushumba rero nazaba hari wenda azagushingira ariko nanjye nari kuzashyiraho kandi nkajya gusetsa
Abito mu toma ni eh? Ugera mu gukora gutya na gutya. Si byose none bikubera none so n'uguma kubega gutya ubwo nzagenda gushinge kandi ubishije Imana ibyiki. Kabesha se kandi urimo wicaye abo ndi no kukureba nana kubitushye. Reka tutabitisa emima reka mbabwiye ako kanya mukimara kumva yuko bagiye gutwara umwana byarange bagiye gutwara abana be byarange ngo yahise yirukajya kwa Yesu aramubwira ati umwishuza yaje narebye kumuha narebye kumuha twa dukono twanjye ngira mbona nge byashoboka narebye kumuha akambaro nambara kandi buriya yambaraga igitenge kimwe mbona nge byashoboka narebye kuba nagira icyo muha mu nzu yanjye n'uturido sanga twaracitse ngo wenda yakugurisha mbona ntibyakunda mbigira arapfuka dore yarapfuka yaravuga ati mbigire kuti mbigire kuti mbwira ndabigenza nte aramubwira muntu w'Imana aramubwira ngo genda utire ibintu kandi ntutire biki amen kandi ntugende ngo ujye kure ubiture ubizane hafa ubitire hafa aho ngaho noneho winjirane mu nzu n'abana bawe Imana nayo irakora igitangaza bambere nica bine guca cyangwa bakabiri kuko sinasoma Yesu ashimwe amen Yesu ashimwe amen ngo yinjirana n'abana be ngo akajya abwira umwe ngo nzanira nzanira turebe nzanira n'ibindi ngo ikize cyose agasuka agashyira hakaza amavuta menshi buriya yarasukaga akajya muri robinishi aragenda arongera asubira ku muntu w'iki wima ari we Elisa aramubwira ngo genda uyagurishe wishure asigaye agutungane n'abana uyu mukozi w'Imana cyangwa uri mugore nawe yari afite kwizera kudasanzwe iyo aza kubikora atizeye ntabwo yari kuvamo ariko yarizeye nawe yinjirana n'abana be n'abizeraga Imana barizera kwizera kwabo bahita bahera ko baba bakire baba batunzi bitewe n'uko Imana yabagendereye ikabatabara igutabare cyangwa ikwigorere igutabare cyangwa ikureka igutabare ikurenge ariko irahera kucyo ufite ufite iki ngo Imana ihere ngize ukuri ufite iki kugira ngo Imana ihere Yesu ashimwe amen icya mbere ni ugukiranuka ukiranutse ugasenga Imana nta kintu ubura twebwe twabaga mu buvumo ubuvumo ikarama namubayeho Kacyiru hariya naraharaye mu mashyamba mu byumba by'amasengesho nabirayemo kuko sinari mfite aho kuba Yesu ashimwe ariko Imana yangiriye neza ntabwo ngirara aha ngo Imana yambaye aho ndara impanuka Imana abana none si yo yabikoze yanarwa kukugirira neza yarangishira nabyo ubushamba munini nasabye si igitangaza cy'Imana amen ishaka ko twezwa iki
tugakiranuka twamara gukiranuka tukizera kwizera n'ukumenya udashidikanya ko ibyo yakubwiye bitazaba bizaba niba imana yarakubwiye ngo izagutabara izagutabara byizere ariko nutabizi ntibizaba izere kwizera kurarema kwizera gutuma umuntu aba umukire akaba umunyacyubahiro akaba umuntu ukomeye kugira ngo wizere hinjira ahantu ntagakwiriye kuhinjira kubera kugira ngo ute amen najya guhaha nyabugogo ngiye kwihahira intoryi n'ubugari bambona bakavuga ati waparitse he tugutwaze kubera iki kwizera ndababwira nta modoka nayisize mu Yeah.
turashaka gusenga Imana mufata imbere twaje gusengera ibintu bitatu ibyo n'ubundi tugiye gusengera kandi usenge wizeye kuri mu bibona duhaguruke dusenga Imana wasenga ugenda wahagarara birakureba tugiye gusenga Imana twibwira tuti Imana dukeneye ko uduha urusengero aho ushaka guhaka wavuga ku gisozi rahabu wavuga kibisaga mbese aho ushaka gato tugiye gusenga Imana